Namu wajeje. Na wajeje baba. Angi za mga ngo shewe ngo ya mugie. Ngo kukona hati ngo ni kinyobwa kijoshe. Ngo changa sanga kabaru urubuta rujoshe. Ngo rutafa kumone kaburi ya mgeho. Awa ngo na wagome. Kutese kandi. Wawasha kakukoyesho muni menu bidakwiye. Wakana muwe mukira. Wangiza waki kwepira waki gendera. Tambira ko yaguhenze ubwenge? Eh yarabumpenze bwinshi ahubwo na nubwo baracyashaka kubumpenda. Nu. Ashaka nakakabiri. Oya nagariwe bagenziwe baba bari kunzana ubwenge bwinshi kandi narabamenye. Eh ukigera Kigali? Ego. Batangiye kugutereta. Oya naga batangiye kunereta. Ahubwo hari ukuntu bashaka gukoresha nyine ibintu ukavuga ati okay nimba ibintu bagiye kugukoresha ari amafuti ariko kubwi ikintu runaka ushaka gukemura wakwemera ukabikora none arangije arambwira ngo ashaka kuza kumanurira nangije amubwira nta kibazo ndangije ndavuga ati yaje mu rugo mu buri ya fanta arangije aramanurira ngo tuzajyana hanze ngo Imana imaye umugabo ngo ariko umugabo imuhaye niwe ngo ngomba kwemera. Ndangije navuga na kibazo. Wafuze yuko byukura bagirane? Ego. Ari we mugabo wawe? Kandi ari nawe mukozi w'Imana. Kandi yaje no kugusengera iwawe. Ego. Mhm. Ah, nagari wanjye ari kwamo mudogo. Ehe. Mhm. Ubwo nyine araza turajyamana namuguriye na fanta arangije aragenda. Ndangije ndamuhamagara yanga kunyita nongeye kumuhamagara arambwira ngo ari gushaka amafaranga. Tuzature inaye kigane nago asubira mu ntara cyangwa ngiye nsubire mu ntara tugomba gutura hanze no mutipe mu gitondo injya kuza namwandike message naho gati ngiye guhura na Noheli ngo oh nk'Imana ishimwe gugiye guha n'umuhanuzi gugende ngo aguhanurira amahoro ngo nacyo bitwaye ahubwo ariko nubwo ngiye kumureba imyaka iranyishe mwana urabizi neza ko iwacu ari hafi ya Burarigo wagize akantu ntamo ngo api ngo nta kintu ndiho mwana ngo turavugana nuva kumureba nari namubwiye ati okay ntari ubwo nyine ndangije ndavuga ati ngiye guhita nsiba nimero ye kubera ko yuko nta kintu amariye yaratumye mbeshyera umuntu w'abandi. Yes, rekanye basonze mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugira ukwezi kwiza twatangiye ukwezi kw'icyunamo nangira kugira ngo nihanganishe abantu bose babuza babo muri bibihe tujye gutangira byo kwibuka ku nshuro ya 30 ndetse mbabwira ngo nyamuneka mukomere mukomeze mwihangane kubera ko ibyabaye nago bizongera ukundi imbere yacu. Turi kumwe n'umutumirwa wacu mushyashya nshaka umuha ikaze ndetse anatwibwira amazina ye uraho neza uraho neza bakwita ndetse mukobwa mwiza banyita Umutesi Valentine ashaka kuba uri mushya Kigali ntabwo ndi mushya mamaze nk'amezi abiri amezi abiri yose umaze i Kigali byakugendekeye gute se kugira ngo uze i Kigali Imana yanjye naje guhiga ubuzima higo nise ukora iki nta kazi mfite nyine usibye ko nyine mba nshaka gukorana n'abantu filime cyangwa se nk'abantu bashaka gusohora indirimbo nkaba nabasaba ko yuko bajya bankoresha nanjye yego wikundira gukina filime yego none se urabyutse ufashe umwanzuro mu gitondo cya kare uvuga ati ngiye ngomba kwizira i Kigali narabyutse ndavuga ati ngomba kwigira i Kigali nta mpamvu yo kuguma mu cyaro wanze guhinga guhinga wapi umuntu arwaraga imyate umuntu arwara imyate uravuga ati ngiye mukuba mu wese ngomba kurwara imyate ubu ufashe amafaranga angahe wategesheje angahe uzi i Kigali nategesheje 308 wari wabikuye hehe ni mama udogo wari imaye urabacitse mbe ndagiye
ndangije ndababwira ati ndaje bako yuko mama nayo musigiye umpeti wanje ufite nakana ego ubwo ngo ubwangije ambwira ati nari biwibuke kusiza umwana ngo nyine bako yuko nanje guhiga ibice ndavuga ati nari bi nta kibazo nzamwitaho to yego tutarajya kuri nese ako kana ko byagenze gutemwoka byaramo nakana kameze neza karaho nyine yego kajya kagwara ubundi kakoroherwa mane gikarinda papa kusaraho ara papa nese kuki mutabana bamutaye mucyaro tereke kwiruga tumuvugaho abahungu nabagome gute se kandi abashaka gukoresha umuntu ibintu bidakwiye bakanamuhemukira bangiza bakikwepera bakigendera tambwira ko yaguhenze ubwenge eh yarabumpenze bwinshi ahubwo na nubwo baracyashaka kubumpenda nubu ashaka nakakabiri oya nagariwe bagenzi we baba bari kunzana ubwenge bwinshi kandi narabamenye eh ukigeri kigali ego batangiye kugutereta oya naga batangiye kunereta ahubwo hari ukuntu bashaka gukoresha nyine ibintu ukavuga ati okay nimba ibintu bagiye kugukoresha ari amafuti ariko kubwa ikintu runaka ushaka gukemura wakwemera ukabikora eh kubera impamvu imwe cyangwa iyindi eh kubera impamvu imwe cyangwa iyindi niyo mpamvu umuntu hari ubwo yitanga ku kintu ashaka gukemura yego ugeze i Kigali wahise ubona akazi cyangwa oya nago naje njya gushaka akazi naje gushaka abantu dukorana nka filime cyangwa se nk'indirimbo ariko nago ndababona ariko nizeye ko yuko nzababona hari ahantu ejo nabonye uri kumwe na Dori Mbogo mwahuye gute Dori Mbogo ni umwana mwiza niyo wanyakiye muri Kigali utambwira ko mutuye no mu gace kamwe oya nago dutuye mu gace kamwe ariko ni umushuti wanjye mu bantu bose wabonye wabonye rero umuntu mugomba kuba muri kumwe nabonye rero umuntu mwiza uvugisha ukuri bivuga ngo nawe uvugisha ukuri nshaka kugerageza nkajya mvugisha ukuri ko wakoze uko ndi kubona ari bibi cyane gukomeza kubeshya yego ntese wabeshye kangahe ko numva urimo kubyicuza sha nabeshye rimwe ariko nshaka gusaba imbabazi no kubyihana kuko ndi kubona ari ibintu bitari fresh nkuko umuntu aba bishaka hari ikintu ubeshyamo ukavuga ati oke nubwo nabikoze byangiriye akamaro nta kibazo reka mbikore ariko nyuma yaho hari impinduka ziba ukavuga ati iyo menye niyo mpamvu rero umuntu aba yiyemeje kuza kuri kamera akavuga ati reka asaba imbabazi ku bantu yaba yarahemukiye cyangwa se ku muntu yaba yarahemukiye cyane nk'umukozi w'Imana yego yego uvuze gutyo nitaribuka ko ejo ndi hari ikiganiro cyane nabonye kuri channel imwe kuri YouTube uvuga yuko waryamanye n'umuntu bita byukura bagirane Noheli cyangwa se Prophète narabivuze ni nayo mpamvu naje hano kubona kugira ngo iyo story banzu yisubiremo neza nkuko yivuze none uze kutubwira none n'ukuri kwayo wavuze ko byagenze bite navuze ko namumenye kubera umukobwa w'ishuti yanjye tukajya turasengera onurayini none arangije arambwira ngo ashaka kuza kumanurira nangije amubwira nta kibazo ndangije ndavuga ati yaje mu rugo mu buri ya fanta arangije aramanurira ngo tuzajyana hanze ngo umwana imaye umugabo ngo ariko umugabo imuhaye niwe ngo ngomba kwemera ndangije ndavuga nta kibazo wavuze yuko byukura bagirane ego ariwe mugabo wawe kandi ari nawe mukozi w'Imana kandi yaje no kugusengera iwawe ego nagari wanjye ari kwa mudogo ehe ubwo nyine araza turaryamana namuguriye na fanta arangije aragenda ndangije ndamuhamagara yanga kunyita nongeye kumuhamagara arambwira ngo ari gushaka amafaranga tuzature inaha i Kigali ntabwo wasubira mu ntara cyangwa ngiye nsubire mu ntara tugomba gutura hanze ni uko nguko namubeshye nuko wabeshye ego ariko ibyo bintu ubwo mwari mwabipanze oya ntabwo twari twigeze tubipanga ahubwo ni umuntu wambwiye ukuntu ngomba kubigenza kubera ko ariko nari mfite ikibazo ego ubu urumva ko ibyo ari bibiri mwari mwabipanze iyo nama se ninde muntu wayikugiriye iyi nama umuntu wayingiriye nuramuhungu w'Imusanze ukorera ku Rugendo TV nta nubwo muzi izina cyane ko yuko nabwo bwa mbere nari nkoranye nawe ikiganiro yitwa Onika ko rero njya mbona ukoreha ibiganiro Onika ufite ubwanwa ukunda kunywa mitsingi w'ibisatsi bidasokoza yarambabaje cyane yaranampimukiye abagukoresheje ikiganiro yego
Nese ubwo we nta kintu yigeza kubwira cyo agomba kugusaba cyangwa se azagomba kuguha? Yambwiye ko yuko tugomba gukorana ikiganiro kuba ko yuko yaravuye ahantu noheri ari bari kumubwira ngo ubuhanuzi bwe nanga ari ubwanyabwo ntago noheri nari muzi na nubwo mubona ari integanya kumenye yari arimo njyewe icyanzanye Kigali ni ugukina filime no gukorana n'abantu indirimbo kuko ubundi naje ndi gushaka Kirisizi ubwo ngo bwose namubona ariko namuhaye message ntuma n'abantu ko bazamumbwirira ubwo ntegereje igisubizo cye ubwo rero nibwo naje kujya kureba Vava dore imbogo kuri Hotel Teke ubwo ngubwo ndangije ndamutegereza atinda kuza ubwo ngubwo sinzi ibikoresho yagushaka ashaka gukoresha mu ndirimbo ze ubwo ngubwo ndahicara bahita bagufatirana mu biganiro yego kubera ko uko umwana wanjye yaragwaye umuti parangije arambaza tese ko harakaye bimeze gute ndangije ndavuga ati ntago narakaye ariko ibintu naga bari fresh arangije ambwiye tese ufite ikihe kibazo ko umbize neza ko njya mbona ukunda guseka uri kumwe n'abagenzi bawe ufite ikihe kibazo ndangije namubwiye ati umwana wanjye aragwaye kandi imiti bajya bamuvuza agwara ibihushi byo mu mutwe ndayize ntago nakurirwa mvuga bamujyane kwa muganga ngomba kushaka amafaranga nka ya mama akamugurira umuti muri farumasi arangije ambwiye ati rero ngiye kukubwira ibintu nurangiza ubikore njyewe ndi buguhereza amafaranga uyahe mama wawe angahe ko twavuganye ko ari bunyishyura ibihumbi icumi kubera ko yuko umuti bajya bagurira umwana wanjye ari ibihumbi umunani magana atanu ndavuga ati nta kibazo ubwo ngubwo twaragiye antunga kamera turangije turaganira ndanarira kubera ko yuko nari mfite agahinda k'umwana wanjye ndi kuvuga ati ntabwo ndi kumwe nawe kandi aracyari mutoya ari gutesha mama umutwe nta n'amafaranga mfite ubwo nyine ndavuga ati oke nimba yemeye ko dukorana ikiganiro mu buryo bwo kumfasha nubwo ari ukubeshya reka mbikore kugira ngo nkemure ikibazo nari mfite ubwo ngubwo narabikoze turangije ndamubwira none se kutari kuyampa arambwiye ati telefone yanjye bayinyibye ariko iyi telefone ya mugenzi wanjye ndaje mubaze umubare w'ibanga yambwiye ko ariho amafaranga nishyura inzoga nanyoye nindangiza mbone nze nawe nyaguhe ndangije ndamutegereza hari saa kumi n'ebyiri za nimugoroba arangije ndangije ndamutegereza mbona atinze kuza ngiye kumureba nsanga ntago ahari muhamagaye kuri nimero yari ari gukoresha arambwira ngo ninkoreshe message message ndangije ndamwandika namubwira ati ni Vava mushuti wa dore imbogo mumaze gukorana ikiganiro none ko nagutegereje nkakubura bimeze gute ngo wibeshye nimero ndangije ndamwihorera ndavuga ati nta kibazo ubwo buriya wabona nibeshye nimero ejo nimuhamagara buriya azibwiriza ndamwihorera kandi ni wowe wayikwihere yego niwe wari wabinyibwire kuko yaravuye aho ura muhungu bita Jeni Buraka ura w'umuhanzi Jide Buraka ama Jide Buraka ubwo ngo bwa kumwe na Noheri na dore imbogo arangije abasigayo arangije araza nyine ambwira ukuntu story zimeze zose turangije nyine tubone dukorane ikiganiro ni cyo kiganiro nabonye mwakoreye hano n'abandi bantu benshi bagikoreye hano njyewe ndi kuri Hotel Teke mbategereje ntago nari mpari ubwo ngubwo nyine ubwo yaje ambwira ukuntu story zose zimeze nanjye namubwira ati oke ntacyo nakora kubwo umwana wanjye ntandi bitubikore ubwo ngubwo saa moya zarageze ndamutegereza ndamubura muhamagaye yanga kunyitabara avuga ngo ninkoreshe message mwandikiye arambwira ngo nibeshye nimero ntangije navuga ati nta kibazo undi mukobwa w'inshuti ye bita Divine nawe twari twagiranye ikiganiro yantunze kamera hamwe nawe arangije amereza itike ngo nintege njye kureba dore imboga hatuye ndangije ndagenda mubwira ukuntu bimeze arangije ambwira ati weho nubwo ari umwana w'imihanda ntabwo yagukoresha ibyo bintu wamubwiye n'ikibazo cyo ufite narangiza yange kukwishyura tegereze ejo azayaguha ntagari kera ndangije ndatega ndataha kuko njyewe mbakwama mudogo ahantu bita ku Gisozi ubwo ngubwo ejo mu gitondo ndamuhamagara nimero ntiyacamo mbemubonye kuri WhatsApp ndangije ndamwandikira nawe ugatese bimeze bite ati ni sawa namubwira none se ko nagushakaga
ati nimba ndi mu kazi nzakubwira naribi uhansange nanje kugaragaza ikinyapfura gike kuri we ndavuga tereka myihorere bure aribwireza ndategereza ndaheba ndangije navuga ati ndeka mubwire basi anangurira inzoga kuko nge narago nwe inzoga wenda naye anyohereza ndi buyohe ahubwa none se bimeze bite ngo ni sawa ahubwa none se ko nta kintu buri kumbwira ngo mba naho niturije ngo ariko ndaje ngo nkubwire ukuntu muri iyi minsi bimeze ahubwa none se ko twakoze ikiganiro sungure na gafanta ubize uburyo twabipanze bimeze bite anja sinye siyansubiza nangije mweza message nawubwira ati ngiye myatiranyishe wangura agacupa nimba ntacyo bigutwaye anja sinye aranyihorera no abakobwa bishiti zanje bampuje na papa wansabi twakoranye udukomedi tugera muri dutanu kwansabi ego papa wansabi ibigiyo bigiye eh barangije arambwira ati rero ibigiyo bigiye niwe mwarakoranye twakoranye udukomedi barangije arambwira ati rero reba wari yandagaje ura mutipe ntanubwo yigeza kugira impuhwe byibuza guhereze na bitanu kubera ko utajya gusaba umuntu wahemukiye gutyo nange ndangije navuga tese buriya nzajya kumusaba imbabazi gute nangije avuga ati ni umuntu usenga ntabwo yakwanga kukubabarira ati ariko umufashije wagenda ukamusaba imbabazi byibuze abantu bakuzi bakagira ute bakakugarura icyizere bakagabanya gutakariza icyizere abapasiteri nangije ndavuga ati oke ntaribi ubwo ngubwo nibwo nashatse nimero zawe naguhamagara ndavuga ati nshaka ko wampuza nawe nkamusaba imbabazi no mutipe mu gitondo injya kuza namwandike message naho gati ngiye guhura na Noheli ngo oh Imana ishimwe guge guha n'umuhanuzi ngugende ngo aguhanurira amahoro ngo nacyo bitwaye ahubwo ariko nubwo ngiye kumureba imyaka iranyice iranyishe mwana urabizi neza ko iwacu ari hafi ya Burarigo wagize akantu ntamo ngo wapi ngo nta kintu ndiho mwana ngo turavugana nuva kumureba naho gati oke ntari ubwo nyine ndangije ndavuga ati ngiye guhita nsiba nimero ye kubera ko yuko nta kintu Marie yaratumye mbeshyera umuntu w'abandi nanjye ubwanjye ndisebya kubera ko yuko kira kiganiro kizagumaho kuri YouTube n'umwana wanjye azakura kirebe ndavuga ati yatumye niyandagaza ariko mvuze impamvu yatumye niyandagaza byibuze n'umwana wanjye yazabasha kumbabarira kuko n'uwo nashebeje yaba yambabari impamvu rero navuze ati reka nze kukureba kandi si wewe gusa naje kureba buri munyamakuru wese nzajya ndabona buri muntu wese nzajya mbona tugirane ikiganiro ninshake nzajya ntega kuyanjye ariko njye kumubwira ukuntu abantu ari abesikoro batavugisha ukuri baba barwara bikaba pasiteri kuko yatumye nkora ibintu bitari byo ibaze nka se umwana wanjye abibonye nubwo tutigeze tubana nubwo atari hafi ariko wenda igihe cyo kwiga cy'umwana kizagera wenda mfashe ibaze kumva ko wabeshye ko waryamanye n'umuntu kubera ko yuko yazavuga ati n'umwana si uwanjye nubwo umwana basa ashaka kuvuga ati ese nimba hari yandagaje ukabishyira ku nkoranyambaga gutya mu buryo bwo kwanga gufasha umwana akanga kugira ute kubyemera niyo mpamvu niyemeje rero kuza kukubwira ukuntu ibintu byose byagenze biragoye rwose kandi nzi neza ko nawe nyinda niba dukurikiranye byose kiri kiganiro azakireba kandi azakubarira nk'uko wahoze uvuga ati ni umuntu w'Imana oya ure nyine ure amupasteri washobora kumbabarira ariko uriya mutipe we nabonye wagirana n'ubwo nasenga niyo mpamvu yananyoheje ari wenda nkakora ibi bintu ariko rwose yarampemukiye cyane pe usibye ko yuko ari n'undi mudamu ngo yakoresheje ikiganiro namwishyure ngo akamubwira ngo abana bo ku mihanda ngo ntago bakina rero nanjye ndi umugoyi ntago bankiniraho ndamwiyamye atazongera kunsaba ngo tugirane ikiganiro nanjye ndaje mwereke ko yuko ndi umwana w'imihanda umwana w'imihanda se arinda kuvuga ngo umwana w'imihanda ngo nta muntu umumenyera kubera ko twebwe tutaba b'imihanda si ubuzima se mbabarire nturakare mbabarire abari gushaka amafaranga natwe turi kuyashaka tugira ngo turebe icyatunga umuryango wa abanza usaba imbabazi banza usaba imbabazi Noheli banza usaba Noheli njye wagomba kumbabarira kubera ko yuko nta nubwo mbatijwe natamba barira nta kibazo ariko ikingenzi ni uko bimvuye ku mutima nkamusaba imbabazi niyo mpamvu naje ngaha kuri kamera ngo byibuze iki kiganiro azakirebe amen rwose banze uduhino no kuri story yawe ndabona wavuye mu cyaro umwe ngo umusige ngo utoranye hafi ngo nakabari harya udarya ngo ni burarigo hafi ya burase burasiri hafi ya burarigo
ako nyina ari giye cyo numva imyota niyo mpamvu uhora ni inyota ni nkwera amazi nyine ego ubusatije ni nkwera amazi nyine yo kuri Brussels oya ni nkwera amazi nyina wese ayo Brussels cyo mu rwose numva kuva kare numva je kubona abana b'imihanda bari kutumenyera batwigisha ubwenge nuko uva kuri ayo mazi kinkwera amazi asanga nge mu bintu kuva kare uvuze numvisha yigazamo ikintu kitwa inyota inyota imyota bari dada avanze jakwa nta ugira kanyota kari kuko nta muntu utayigira nta muntu utagira imyota pe ndayigira ukumva yishakira kabye numva imyota inyiciye barambwiye ngo na doye imboga ngo mujya musangira kabyeri oya dore imboga ngo ndasangira na kabyeri cyakora ubwe nangurire arakugurira se wena sheri wiyo barantsetse sheri wiyo asigaye ufite na sheri eh dogita Emma ira ni musheri ubwo ariko nabonye barakurenye n'indiri eh ariko ko ya ndimba koko na atene se mvuga ati oh imana igomba kubiha umugisha bakunda na byanyabyo none se kuba baturanye irandirimbo Valentine numvishe kuri n'umuhanzi kandi ufite n'indirimbo ite ndirimbo ako yabuze umuntu mfasha kuyisohora none se reka nkubaze niyo ndirimbo ya Vava niba yitwa koko nati ngo wari kumwona ngo wa mugabo yitwa nde ngo Dr. Emma ese ibintu by'amakoko nati ni ibiki navyo nzi ni imitoma yaje yobuga ngo nawe ntabwo ubizi nanjye nabisanze nayo Kigali eh ubuso bwo yimubaza cyangwa se yo muganiriye muje ati iyi zina wisindirimbo ivuze iki ntaba gusobanurira namubajije nawe baba ari ndambwa ngo sheye ngo yamubwiye ngo koko nati ngo ni kinyobwa kiryoshye ngo cyangwa se ngo akaba ari urubuta ruryoshye ngo rutapfa kuboneka buri hamwe hose warabyemeye ibintu bibi Kigali birakaze narabyemeye ariko afite igisheri cyiza wakandi ntabwo ushaka kuzakora indirimbo nawe oya ntabwo nzayikorana nawe nzayikora njyenyine ko hariya makuru nigeze kumva ngo hari ukuntu ngo mwigeze ngo no guteretana uriya mutipe ariko ngo uramukatira ntabwo nigeze neretana nawe namubeshyeye nabonye ari n'abakirisitu ese abantu banze kungurira agacupa ko ntabwo banze buriya bazakangurira bazakaguta ntabwo navuze ntabwo nigeze neretana nawe ntabwo nanabivuga ako yuko bose baransumba ariko njye wari ikintu kimwe barusha umwana yego keretse wenda nimba nabo babifite ariko njye babafite ariko njye ntabwo nigeze menya ko babafite cyangwa bigeze babagaragaza ariko njye ndamufite ubwo rero wasanga bansumbye imyaka nabonye ushobora kuba uri na mukuru ntabwo ndi mukuru ni iminsi yanjye simbiza ariko njyewe wajya kuvuga ngo ufite 20 ngo ni 7 ese koko ni oya 22 ni 2 ntabwo mbizi ariko njyewe mfite imyaka 22 yego sibye ko yuko ibikorwa by'umuntu nyine nibyo wenda bishobora nko kugaragaza kandi wo gutoshya nabonye uvugisha uko vava koko buriya afite imyaka 20 n'ingana ntabwo icyo kibazo tukiba ntabwo kindeba niyo yagira 40 cyangwa 50 nta kibazo ariko arabeshya sabeshya ntabwo njye warambeshya ndetse ko yangira inama yo gushyira uyu mutipe hanze wagize wanze kuyishyura yangira inama mbi ntabwo mbese nimba areshya ndabona agasatsi waragateye n'agakanta rwose ushyiramo n'agaporoduwi ngo sha biriya bisuko byagaragaza ko nshaje kandi ntashaje yego uyu ni amayo n'indi wayikugiriye gushyiramo ku gaporoduwi isha nta muntu wayingiriye ni njyewe wayigiriye pe navuze nshaka kogosha bigiye bigiye nyine papa nsabe arambwira ati wogoshe utere agakanta njye nashaka gutera tentire arambwira ati wapu utere kanta tentire ntabwo ari sawa ndabona n'ingo ye wazogosha wazimbaseho noneho nawe reka akunze rero oya reka mbese si wasirimutse ntiwabonye ko vava basega bavuga ko yabaye inzobe umuturage nyine ngomba kuzogosha mbese kugira ngo nuko nzajya nzisigatira bifashe iki uzogosha bituma nyine zimera neza ukazisigatira neza nyine ziri ku murongo ahubwo abahungu bose bahindukira bakureba oya ntabwo ari icyo nashatse kuvuga ngo bahindukire bandebe kubera ko yuko njyewe ntabwo
bari mu kirenge cyanjye cyangwa se ndi mu kirenge cyabo simbye ko yuko nyine imana yabishatse cyaba cyaba ako ngiye nago mvuga ngo nkora ikintu kugira ngo bande bahubwo ngiye nkora ikintu mu buryo bwo kwitaho cyangwa se mu buryo ndishaka nyine ubu papa w'umwana we nazakure bagahita avuga ati umugore wanjye ko atangiye kujya hindagurika buri munsi ugazatuma kwanga kandi ari uko yagukunze ntago yigeze ankunda kuba ko yuko yankunda tuba twarabanye kuko atangire kuyashatse undi mugore oya ntago yigeze ashaka undi mugore ariko ngiyewe twamaze kujyamana maze kumenya ko ntuhita arambwira ati nta kibazo nzagufasha kwajya no kugenda yansigiye 100,000 usibye ko kuko ntari yagiye hanze yagiye muri Canada Ibaze umuntu agiye muri Canada aragutaye Kigali we arantaye ariko nta kibazo hiko ese ubwo mwatiritanye ryari Faranti kubona urumvise mu myaka 20 ningahe ubwo mwatiritanye ryari wa muntu we jya wicacekera ubwo ufite nk'imyaka ingahe nari mfite nk'imyaka 17 18 gutya yaguteye nde ufite iyo myaka yayinteye nde hafi kuzuza 19 Uwe mukunyeye kingana gute? Umwana wanjye afite imyaka 2 n'amezi 5. Maze murakundana? Nkundana n'umwana wanjye wowe nago uwo dukunara kuba ko yuko yaramimukiye. Nyine ndavuga yebwo mwarakundanye niyo ngingo igerwaho. Twarakundanye nyine nabyo bigerwa. Yo, aba gutenda this. Ihangane nakundi. Oya, uranika Imana yabishatse. Kuba ko yuko muri bibi yaranditse ngo gushaka ni byiza kudashaka ni byiza kurushaho. Ariko ngewe nago nabyicuza. None se nshaka kugira ngo tuze gushaka umwanya kwa ku kintu kigana tugikoze none nigeje kugira ngo byukura bagirana se kugira hano uze no gono kugira ngo munahoberane. Unamusa n'imbabazi munareba na maso ku maso. Nshaka kugira ngo ugire ikintu niki wicuza kuba warakoze cyangwa se niki wabwira abanyarwanda muri rusange bashaka kuba dukurikiranye kano kanya. Ngewe ikintu nshobora kubabwira nuko ndi gusaba imbabazi Noheli nimba ari umuhanuzi w'ukuri nimba ari umuhanuzi utari ukuri ntago mbizi kubera ko yuko ngewe ntago nkunda gusenga meruka gusenga ntwite nanabyaye ntago nkunda gusenga kubera ko yuko ngewe ibyo nsaba hari igihe bitinda kugerwa ubwo rero namaze kumenya ko yuko ibisaba bitinda kugerwa ushaka ikintu rero imba nshaka ibintu bibangutse nkuko nayo nshaka kuvuza umwana wanjye nkakora ubupfapfa nkajya kubeshyira umuntu w'abandi ntago mbizi neza nimba ari umuhanuzi w'ukuri cyangwa se atari ukuri kuko sinamuzi rero icyo nshaka ngo ambabarire nshaka kumusaba imbabazi ambabarire kandi n'abantu bakurikira ibiganiro bumve ko yuko umuntu hari igihe avuga ikintu kigaragara nk'ukuri ariko atari ukuri ahubwo yagikoze hari impamvu runaka mu buryo bwo kwifashisha ikibazo afite wumva uzamubwira iki se wumva cyangwa se uzamusaba iki mu gihe muzaba muhuye nzamubwira nimba usenga byo kuri nsengera Imana impa amafaranga ubuhungu bureke kunkinira mureke kutuma nitesha agaciro kandi Imana ihari bashaka no kuzakongera kagutera inda bari abahungu sege mbona badakina oya Noheli se yabwe ko ari umwana bari abahungu bandi namenye ubwenge warakuze narakuze ngo nakundi ubwo reka tugushimire yego ndetse unagendera na message kuri wonika nk'abantu bameze nka wa mugira ihe nama we sha wa mutepe mena kwana ngarebye kuba ko yuko ibintu byakora ari ge bizabingara kuba ko ngewe ukuntu ko nigira umujinya ige twahura ibintu sibigende neza ngabagoye niba bicyane rero ajya reka guhemukira abantu n'abantu bameze nk'ayo bajya reka guhemukira abantu kubera ko yuko ari gihe cyo bazasebye umuntu akabahemukira yabona umuntu umusaba imbabazi zagira umutima wo kumubabarira ahubwo we n'uwo bakoranye ikiganiro bamusebya ugasanga arabahemukiye ubwo rero bajya bareka gukora ibiganiro by'amafuti bajya bakora ibintu biciye mu mucyo cyangwa se bakora ibintu buzuze serivisi bashaka gukemurira umuntu kubera ko yuko aba yababwiye ikibazo cy'afite yego ko nk'uko aba ari ukwinjira mu buzima bw'umuntu bwite barangiza bakabitesha agaciro kandi ntago aba ari byiza reka tugushimire rero urakoze cyane nawe urakoze cyane unshakire na bagenzi bawe yego